nkuko rero mureba iyo foto iyi nibyo turi bugarukeho urabona ko hari ifoto n'ubwo warabona wenda uko twari tumubona kariste sankara ameze mu bihe byashize mbega turaza kubigaruka ko yari ari bimeze bite reka tuze mu kiganiro mu kanya koko se mu by'ukuri byaba ari byo benshi rero bibazaga kuri iki kibazo cyane cyane batibye bimeze bite araho arakoma gute bega turaza kubigarukaho neza turebe dukurikije ibiri kuvugwa cyangwa se ibyibazwagaho bakunzi bacu bakunze iburibwa rwacu kuri ganza ndetse no kuri tsinda twongere tubasuhuze mwese aho muri hose mukomere cyane nuko rero uyu munsi nzere ko mwagize ibihe byiza byinshi twagiye twibaza twibaza hari abantu benshi bagiye batwandikira haratubazaga mu magambo ese atesesankara bitebye yagiye nka nta muhanga ehh ku buryo nawe ibyo byarangiye twagiye dukomeza twibaza kenshi rero ehh na kalisite sankara benshi bagiye barangizanyije nawe barangizanyije nawe uburoko cyangwa bahanywe imbazi harusesabagina yagiye muri amerika ubu baragaragara ibyo byose abantu baramubona arusesabagina aba ari iyo ngiyo abari nabo bakaba bari mu ubu byo birazwi ariko abandi bagiye bibaza batese kalisite saba sankara bitebye twagiye ndibuka ko niba ntibatwibuka neza ariko uyu munsi tuje kugarura ni inkuru nshya iri guhita yuko kalisite nsankara hari abantu bamubonye turaza kubigarukaho ku icyo kintu turebe uburyo sabe yabonetse atameze ate turareba uko bihagaze ibya kalisite nsabimana sankara ni ukuvuga rero uko mubizi eee nkuko turi bubigarukeho uko wenda abantu benshi babyibazaga aho bateye umuntu ibyo byaje kugenda bite ese yarapfuye cyangwa se ayigeze gute ariko ni gakeya hano mu rwanda ni gakeya hano mu rwanda umuntu arekurwa nko kuri buriya buryo ntibamubone abantu ntibamubone ntibamubone uko burya waba umeze kose abenshi barakubona kuko uba waje muri sosiyete iyi bo baje muri sosiyete nta cyatuma rero abantu batakubona kubera ko ubu ari umuntu ugaragara ubu ari umuntu uri kubibona muri rusange nta wavuga ngo ntiyabonye umuntu runaka uko byagenda kose ahubwo hashobora kuba hari indi evenoma ibidasanzwe ni nk'uko twayibonye mu kinyamakuru no muri ikinyamakuru y'igihe twabibonye iyo nkuru twarayikoze turi kwibaza ibi Kabinsabimana karisite sankari ibyo bimeze biteye byagenze gute twabishyize kuri utu bica no kuri Ganza eee tuvuga uko ikinyamakuru kibivuga ndetse kivuga kiti banavuganye ndumva nicyo nicyo hari ntabwo ngaruka muri reveni mu kera ariko njya baravugaga bati twagerageje no kubaza umushinjacyaha ati ntibwagire icyo butubwira kuko uyu muntu yari kwa ngo aba ategetse kuyitaba mu gihe runaka akaba yitaba ariko urumva ko uka ko iyi nkuru y'icyo gihe niba ikinyamakuru nk'igihe ikinyamakuru gikorera mu kwaha k'ubutegetsi cyane cyangwa bidukunda kwita ati ni umuzindaro cyangwa se bo mu nda y'ingoma baba bafite amakuru menshi cyane abantu bakibaza bati nko kugira ngo igihe cyandike nkuru cyerekana ko nacyo kitazisaba imana kalisita sankara amakuru ye aho ntikwaba ari ukujijisha ngo bibe bigenda bite zisaba imana kalisita sankara yaba ari umuntu wuhi yakomeye mu buhe buryo ku buryo ibibazo bye biba ibibazo kabisa ibibazo ku byo biba ibibazo ugasanga nta muntu n'umwe ushobora kumubona mbega ni nk'umuntu urinzwe kurusha jenerali nawe cyangwa kurusha azajya nawe asohoka hanze umenya nawe abantu bazajya burira ama etaje kugira ngo bamurebe ama etaje agakindagurika cyangwa agahubagurika nk'uko byagenze ariya muri nyabugogo kiriya gihe byagenze muri rusange nuko rero eee ngira ngo abantu benshi bagiye babyicara babyibazaho bati umuntu yagirengeye hehe bye byagenze gute nkuko rero mubizi rero ngira ngo nsaba imana kaliste sankara ariko itariki eee ndumva ari kuri makumyabiri n'enye z'ukwa cyenda eeee hari aribwo ibyatabye mu binyamakuru hano bandikaga bati eeee bikingi niyuzi bavuga ati nsaba imana kaliste uzwi nka sankara ushinjwa ibyaha birimo kure mu mutwe witwaje intwaro shishikariza abantu gukora ibikorwa by'iterabubabagushimuta ubwicanyi n'ibindi kuri uyu wa kabiri araburana mu rukiko rukuru urugereko rwihariye rwa rwa nyanza disitirigiti igihe nyine yari atangiye kujya kuburana muri rusange byari muri za bibiri na cumi n'icyenda murumva ko ari igihe kirekire igihe yari yarafatiwe hari hashize igihe kinini cyane nuko rero tudatinze rero bimeze bite bihagaze bite kugira ngo tumenye ngo ibya nsayimana kariste sankara bimeze bite hari abantu benshi rero babona ko ku mbuga nkoranyambaga benshi barandika nk'aba bakarisa mumbaga batisi nava kuri topike kuri uyu munsi ntashimiye perezida kagame gufunguye nsayimana kariste sankara kuko yabonye ko nta ko atagize ngo amukoreshe none dire yanze nawe akaba amurekuye kubera ko yaba amurenganyije ikindi navugana muri gereza yibwe ko ari nta buzima amuwe akazi kuko yakoze iyo bwabaga ntabwo rero hano ntibyandikwaga mu binyamakuru byahariya muri rusange binaka bigicara igikuri ni ukuvuga rero ibyavugwa kiriya gihe byari byinshi cyane ku cyerekeranye n'ibyansimimana akarisite sankara kugeza ubwo yarekuwe ariko inkuru iri kuvuga uyu munsi ni uko hibazwaga esi nsaba imana kariste sankara utaboneka ari hehe hano rero reka turebe uko ibye bimeze muri rusange ariko ntabwo abantu babura kubyibazaho uko byagenda kose reka niyo mbanza mbasuhuze kandi mbusaba uba uri kudukurikira ukora sabusikurayibi rayike ndetse na Sesheya ku biganiro byacu ni ukwiyabonesha muri rusange ku rubuga rwacu kugira ngo tubashe guhura cyangwa se guhuza ibi biganiro byacu noneho sankara hano aho twabazaga bati yari ntekereza ko hari abantu benshi bari bibazi ko bavuga bati wenda yarapfuye bavuga bati ibyo ari byo byose sankara ashobore kuba atakibarirwa mu buzima cyangwa se yagiye nk'uriya muhungu uriya twavugaga mbere bavuga ko yatorotse gereza bikarangira ariko uyu munsi icyo turi kubona hano mu itangazamakuru ryo mu rwanda si mvuga ko namubonye ahubwo n'ibyo turi kubona ahangaha nk'uko twavuga batunze mu impano uzwi nka sankara yitabiriye umuhango wo kwibuka aho avuka turavuga rero ko yitabiriye umuhango wo kwibuka aho avuka ndetse ndabona harimo rwose n'amafoto ukabona ko ari sankara rero ariko ukabona ko ukoresheje keretse niba ari kamera iryoshye umuntu ubona ko ari umuntu rwose ukeye ukoresheje ukubona ahino ni ifoto ye urabona ko ari umuntu rwose ukeye umeze neza rwose ubona ko asa neza pe urabona ko umubiri udakanyaraye umuntu uburyo ukeye ka mu ubibona uba ubona uko asa bashyizeho n'amafoto ye rero bari kwerekana ko sankara yabonetse ari mu muhango wo kwibuka ni hehe rero nibyo turi tugende tugarukaho tukurikije icyo itangazamakuru rya hano riri kuvuga sinzi riranga niba byaba bikuyeho urujijo cyangwa se kubibazaga bati sankara bite byese ameze gute ese yaranafunguwe na nta telefone agira hari nabavuze bati sankara asufungeye muri special house ariko ibyangiza izo mpungenge zo kwibaza ibyo ni uko bavuga bati ese sankara agera hanze ntihagire n'unamubona no mu rusengero agiye gusenga cyangwa anamubone mu mujyi atembera cyangwa agize gute ibi ngibi rero bitabi ikibazo byo ku banyarwanda kenshi ku bantu b'ibiboni babura kubyibaza burya akenshi abanyarwanda nubwo yaba ari minisitiri ari igihe muhura nibura yagiye muri shopu yagiye guhaha cyangwa depite runaka yatemberera aha n'aha urumva ko uyu munsi niba hari abamubonye uko babivuga ari bwo yaba agaragaye ariko ikibazo ni ikintu kuba se ibwevugase niugukomera niukurindwa cyangwa se ingando za wenyine nuko rero bakomeza bavuga yuko nsebmana imana uzwi nka sankara weruka guhabwa imbabazi na perezida w paul kagame yitabiriye umuhango wo kwibuka ku nshuro ya makumyabii genocide jenoside abatutsi igihe maganaceda irongo mu murenge wa rwabicuma mu karere ka nyanza aha niko bari kuvuga muri iki kinyamakuru turi gusoma hano mu rwanda kuri ibi ndi kuvuga ntabwo ntatangiye gusoma nta kindi ndi burenze ibyanditse n'ibyo ndasoma barakomeza bavuga bati mu gikorwa cyo kwibuka ku nshuro ya makumyabiri n'icyenda jenoside yakorewe abatutsi igihumbi magana cyenda na mirongo icyenda na kane mu murenge wa bicuma mu karere ka nyanza abitabira icyo gikorwa biboneye sankara n'amaso yabo hari uwagize ati sankara hibazwaga iherezo rye ariko njye namwiboneye n'amaso yanjye ubwo twibukaga jenoside yakorewe abatutsi igihumbi magana cyenda na mirongo icyenda na kane irwa icumi undi yaganiriye n'umuseke unavuka muri kariya gace yavuze ko sankara yari mu kiriya gikorwa cyo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi na icyenda na kane bitewe igihumbi magana cyenda na mirongo icyenda na kane navuze ko ntabwo nta kantu ndi butaruke bitewe n'uko imiryango yashyinguye yashyinguye ababo mu cyubahiro bafitanye isano rya hafi na sabimana kariste sankara ayo rero akaba ari amafoto agaragara mu itangazamakuru rya hano ko muyabona herekana ko sankara yarari aho ngaho uwo muhango wumva murimo muyareba niyo turi kubona mu itangazamakuru yabashije gufatwa ntibigaragara ko hafashwa amafoto menshi wenda basaba tuzagenda tuyabona ariko nayo ngayo niyo bahera bavuga bati sankara yabonetse kandi bakanabumva ko bagenda banavuga bati igena ariko n'igihe nyine ahantu bakomeza bibaza ati sankara neza neza yabaye kuboneka ni rimwe na rimwe gutyo hariho ikihe kibazo sinzi niba rimwe abantu babuze bibaza bati seka sankara kuko yaba ari ahantu kerekepare n'abantu batanabona ni ngicyo akabaje agiye kujya azi ari ha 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 gutyo bimeze bite ibye muri rusange niyo ko bikomeza byanze bikunze abantu babirya ariko no kugira ngo aboneke bikitwa inkuru biracyari byo kwibazwaho uko byamera kose kugeza wenda yabonetse nyakuboneka hanze hose abantu bakamubona atari ubuvuga ngo byagenze gute bikunda kuboneka ku bantu bakomeye cyane turacyakomeje yagize ati abimuye imibiri y'ababo mu mudugudu wa karewe wa karehe mu kagari ka gacu hari gushakwa imibiri sankara ubwe yari ahari muri kariya gace ko mu murenge wa rwabicuma kuri uyu wa kane kamena kuri uyu wa kane kamena ni itariki enyerero z'ukwezi kwa gatandatu bibiri na makumyabiri na gatatu yibutse ku nshuro ya makumyabiri n'icyenda jenoside yakorewe abatutsi igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane hashyinguwe mu cyubahiro imibiri y'abantu icyenda binavugwa ko muri icyo gikorwa nsabimana karisite ariyasi sankara na we yari ahari binagendanye ko abashyinguwe mu cyubahiro harimo abo mu muryango we hafi we nsabimana karisite ariyasi sankara yamenyekanye cyane ubwo yari hanze y'igihugu

n'u rwanda paul kagame yaje kumubabarira we n'abandi bari muri dosiye imwe barimo paul rusesabagina hari abahise bohereza umungando i mutobo gusa nsaba imana kalisitariya se sankara we hari abahise boherezwa mu nganda i mutobo gusa nsaba imana kalisitariya se sankara we ntibyahise bimenyekana aho ari gusa amakuru avuga ko ubu yaba atuye mu mujyi wa kigali hano rero ikinyamakuru bita umuseke akadomo rwa cyo ku itariki enye z'ukwa gatandatu umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu p m cyangwa za pirimide saa kumi n'iminota ine hano mu rwanda ni cyo rero kihamya yuko nsaba imana sankara yabonetse ahangaha tukaba tuvuge tuvuga tuti ni amahire impan ishimwe niba ko aba batanze amakuru ariko icyagaragara ni uko hariho amafoto ahangaha tubona hatariho amafoto ariko abantu benshi bibazaga ko ko sabimana karisite sankara yarapfuye yagize yageze gutya rubi nabaye n'amahire n'amahire rwose amahire ya mahire ni uko indi tandukaniro rya sabimana karisite sankara nirya nta muhanga ni uko nta muhanga we yari yaturutse gereza akagenda akajya hanze ku ngo yarafashwe nk'uko ku mvungo yazanywe mu rwanda ariko bikarangira nta n'ubonye tarasiyene n'ub'ikivugwa ariko wasanga wenda mudapfuwe habaho wasanga wenda hari ahantu hari kirike parije ubundi na ho ukazabona bavuze batasubiye muri gereza ntawamenya hano hari abaje bakaranga kandi utudokomantere tw'abantu hano hari komantere z'abantu n'abakoze jenoside kandi bahamwe nayo bajya kwibuka sankara we ufite imiziro kuruta abo bose gusa inkuru irimo irimo ahubwo ni uko sankara kuva yarekurwa ntitumenye aho aherereye yaje kugaragara bwa mbere mu ruha yaje kugaragara bwa mbere mu ruhame reka njye mbigisha uko bandika inkuru iyo ni uwo bita mushinzimana jfabien avuga ati n'abakoze jenoside kandi bahamwe nayo bajya kwibuka sankara we ufite imiziro kuruta abo bose gusa inkuru irimo ahubwo ni uko sankara kuva yarekurwa ntitumenye aho aherereye yaje kugaragara bwa mbere mu ruhame reka njye mbigisha uko bandika inkuru ni ko uyunguyu ni komantere iriho hano ku museke gusa iyi nyine biterwa n'uko cf edita yashatse kwandika inkuru uko ari ibyo ari byo byose ariko byo ni bwo bwa mbere mu by'ukuri bava nko sankara kuko niba byibuka neza nyine n'icyo gihe sankara kuko ni ikinyamakuru eee iki kinyamakuru cyaribazaga kiti amaherezo ya sankara ayahe aho kibaza na porokire yitaba ryariyo ageze gute nawe kumva nta makuru kugira ngo ibyo twara babwiye mu byo mu nkuru twakoze muri buze gusanga link yayo muri iki kiganiro muri komantere murayisangamo ko iyo nkuru ndumva mbatwara yikozeho wowe wowe felix felix aravuga ati ntabwo yemerewe kujya se kujya yose inkuru ni iyihe hano nicyo yabazaga ntabwo wemerewe kujya yose gusa wenda aramutse wishyize muri logike impamvu y'iyi nkuru kuko abajyayo bose zo kuvuga ko bandika ngo kanaka ngo yagiyeyo ahubwo inkuru ni uko sankara nawe ubwo ari inkuru kuko nyine yari yarabuzeho ko yari amaze igihe yatagaragara n'icyo ariko kuba yagaragaye mu ruhame icyo gihe byaribazwaga wenda uko batakongeyemo bavuga bati yari amaze igihe atagaragara mu ruhame ni nibwo bwa mbere n'icyo ariko ku byitwa inkuru uko nyine kwandika ahanini iyi nkuru kuko hari n'abandi bigaragara ko bari kumwe nabo batanditse ati Kanaka naka na ka yagiye ariko we kubera ari we ari ari intuza ni ni izina rizwi ni izina rizwi ariko rikaba rizwi ko nanone ritariri kuboneka mu ruhame rya ritagaragara hari hari ikibazo hano rero kuba yagaragaye ni ukuvuga ko nibi binyamakuru kugira ngo akibone inkuru cyangwa ngo usangare yabonetse ntabwo ni ukuvuga ati tubonye inkuru natwe rero kubivuga gutya tutisankara tubonye ko ntibibazaga batisangaraze yarashimuswe aba hehe se kugira ngo yo kugaragara kurya atari kugaragara ubungubu noneho uwizera rero claude claude kasora aravuga felix felix inkuru ni uko yahinduye imitekerereze ubu akaba yiteguye gufatanya n'abaturage muri gahunda rusange felix felix ibyo si inkuru pe noneho bita prote prote muse makuru aravuga felix bambarize ndumva afite uburenganzira bwo kujyayo noneho ndenge iyi nka ashikoro ndaravuga ati arabyemerewe cyane kandi yongereye aho agaciro hano baravuga ati byiringiro ubu gahunda niyo niyoboka icyiza ubone amahoro aho niho bita niba ari kuva byiringiro none se ubwo ibyo birakanze kaburame biriravuga ati aka kaza aka kaza saza arakabwa koko uyu byarangiye ubu ubwa bwako buzasaza gutya wakohewe bose ndabona rimwe ntuza ntajya kumenya ariko ubu ngubu ntabakumataga kuri ibi ngibi batiriye ese sankara muvuga ntabwo yemerewe kuba yajya kugira yajya yajya kwibuka ntabwo yemerewe kuri iki ubwo ikigaragara kuko cyangwa se icyo aha ngaha bavuga ni uko yagiyeyo mu kujyayo rero mukujyayo kwa sankara akazaho nuko yari amaze igihe yari amaze igihe bati nibwo wenda tumubonye ku muruhame wenda yazaza n'ibindi bindi binyamakuru nabyo biza bivuga biti kariste sankara kuva yabura yaboneye cyangwa se kuva yafungurwa nibwo yaboneka murugamo uyu munsi nabyo reka tubyongereho nibwo kuko abantu benshi bibazaga bati nabyo byaribajwe nabibabwiye referanse ariko aboneka aha ngaha ntakuri ibingibi nuko wenda ikinyamakuru nk'ikingiki cyari igihe kiba kirengagije kwandika iyi nkuru wenda atazagira utubaze atese kuvuga ngo sabimana kariste sankara uvuga ko yabuze wigeze umushaka ushaka buriyeho ariko icyo nanone tugenderaho ni uko twigeze gute twigeze kubivuga hano rero twigeze nanone kubikoraho ku muntu uzakuriye tubica no kuriganza tuvuga tutirengereho rya sabimana rya sankara wafunguwe wafunguwe nta ntaboneke ariko nta shyiza nta muhanga kasiye kasiyerabaturutse gereza akajya kugira ngo ibyo ngibyo nabyo numva twari twabivuzeho ariko nanone twibaza cyane cyangwa se tureba cyane twibaza cyane byagenze bite yagiye hehe muri rusange kuri ntuza ariko tugendera kuri cya kinyamakuru twavuga tuti indahingoma niba iri kuvuga iti sankara ikibazo kuboneka kwe hariho akabazo hariho agashyiraho puwede intorogasiyo mu by'ukuri ibye bihagaze bite ngo ntibinde iti ndabaza porokireri nkagira guta ariko tukavuga tuti nyine ibyo ngibyo nabyo ntabwo byaburaho kubera ko no ukwijishisha kuko iyo niba uzi ko umuntu afite amakuru kandi nyuma akaza yabyibaza ibyo bintu twavuga uti niyo amakuru adafitwe n'uyu nguyu yaba afitwe nandi tuvugishije ukuri amakuru adafitwe ni nk'ikinyamakuru gitangaza ibya leta kiriya kibaburira abanyamakuru bafite amakuru ikintu bita reperereza ni igiki ikintu bita eperereza kiva n'ubundi kiva mu makuru iperereza ni amakuru burya kugira ngo ubu iperereza rikore neza ni makuru riba rifite rikure uryiperereza ni amakuru rikura ku bintu rikayahuza cyangwa se rikavuga riti dufite amakuru ku iki kintu noneho niba umunyamakuru cyane cyane ukorera ingoma cyangwa se uziko ko ukorera ingoma cyane yibaza ku bintu akavuga ahangaganga niyo ushobora kuvuga se koko nta makuru afite harayo yahishwe se aha ngaha rero uhita wibaza akabazo gakomeye cyane kandi gateye ubwoba ni ukuvuga ngo rero ni ikibazo hano hariho izindi nkuru ziri kuvugwa aha ngaha mu rwanda ziri kuvugwa cyane ni inkuru y'urupfu uwo bita gisimba gisimba ngira ngo muramuzi ntawe utazi nyamirambo hariya ukimanuka kimisagara ugikata vinya mirambo kuri tapi ruje ugifata umuhanda umanuka werekeza kimisagara kurya utambika iyo aho awukatira mu ikorosi yaryaye iburyo ntuwukata nawukita kwa gisimba gisimba ni umumaro umenyerewe cyane rwose umusaza gisimba nubwo wumva wumva ko ari izina rizwi ngo kwa gisimba wari uhafite ikigo cy'imfubyi kw'imfubyi hari abana benshi mwaho uragatindiweho kwa gisimba yari afite abana benshi kuko muri jenoside hari abana bavuga ngo bibarukoye nkuko turi buze kubigaruka hano ariko gisimba none bavuga ko yatabarutse yapfuye akiri muto muto ibigo by'imfubyi rero nubwo byaraje kurangira burundu bagenda bigenda niba ari ukubisenya cyangwa se niba ari ugusenyuka bavuga bati na bagenda bajya mu miryango nicyo ariko burya imfubyi zihoraho ibibazo bihoraho ibigo by'imfubyi buryantekerezo keretse niba ari sitire yo muri east africa cyangwa se muri komuni mu bihugu bivuga icyongereza ariko ubundi gihe burya haba hagomba kubaho ikigo nabonye hari akantu hari ikintu nabonye ni kamasaka kidizi bariya bana bo muri Uganda bwandu ubona begeranyije ariko ku muhanda ariko ukabona bageze n'ahantu kure bitewe n'uwababama na jenze ni ukuvuga ngo rero buri gihe ahantu hari ibibazo igihe ko burya hari ababyeyi bat'abana ntibazamenyekane igihe ko hari ababyeyi babyara bari babyara bagahita bitaba imana ukabona burya kuko haba hakwiriye kuba inni oruganizasiyo cyangwa se umuntu ku giti cye cyangwa se oruganizasiyo ya leta ishobora kuba yarekipera abo bana kuko ntibaga iyo gahunda mbona ikwiriye kubaho iyo gahunda ikwiriye kubaho kugira ngo leta ikoreregisiyo na abana bose aho kugira ngo abana bandagare kuko urabona gufata abana bitwa ngo ni abinzererezi bariya bana hari igihe baba ari imfubyi cyangwa se ari iki cyangwa gufata aba ukaba uvuga ngo ibyari ibigo by'imfubyi ari mu menyo byarahindutse nka biba bigo byiwe wabona ahandi n'ahandi ariko ikibazo ni uko harimo abakuze ariko hariya bajyana ngo abantu bafite ngo bagiye mu ngorora hano rero ku kigo mbona ibigo by'imfubyi biba bikwiye kugira ngo bibashe kugira eeeh uzumve ngo hari igihe nigeze kumva inkuru eeeh y'umudasonga nawe niba yaratoraguye umwana niba byaragenze gute abo ngabo rero abo abana nka gutyo burya leta ibikwiriye kureba uburyo ibama na cyangwa umuntu wabyiyemeje ku giti cye ntaho ukabikora nk'uko gisimba nawe yagiye abikora hano bavuga ko gisimba uwo bita mutezi ntare gisimba niko yitwa damasi wabaye se w'imfubyi zisaga magana atandatu yagiye arera mu bihe bitandukanye mu kigo cyitwa santire memoriare gisimba yitabye imana ku myaka mirongo itandatu n'ibiri azize uburwayi amakuru y'urupfu rwe yamenyekanye mu gitondo cyo kuri iki cyumweru tariki ya kane Kamena bibiri na makumyabiri na gatatu aguye mu bitaro bya nyarugenge mu mujyi wa kigali umwe mu bayobozi ba santire memoriare gisimba yabwiye umuseke ko uyu mubyeyi yitabye imana asize uburwayi yagize ati ni mu gihe ni muri iki gitondo kare ni turubure ni turubure yagize idasanzwe ahita yitaba imana yari asanzwe arwaye ariko ubu uburwayi busanzwe yari asanzwe uburwayi arwaye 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 ntawe wemenya n'ikintu gise gihuta gisimba nkuko yarwaye ariko ngo yahise yiruka amakuru avuga ko gisimba yaramaze igihe arwaye uburwayi bw'impyiko ariko yaba yagize ikibazo cya infegsio zijyanye n'impyiko zikaba yo ntandaro y'urupfu rwe kugeza ubu umuryango we utegereje gufata icyemezo cy'igihe cyo kumuzereraho bwa nyuma nk'uko centri memorial gisimba iitanga ntrimemoria gisimba iherereye umurenge wrwzamenyo mu karere kanyarugenge iki kigo cyaroko cyarokokeyemo abasaga magana ane mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi mu magana cyenda mirongo icyenda na kane ni benshi abantu basaga magana ane ni benshi turareba hano niba batwandikira batubwira niba ari wowe wari ukukeya ariwo bavuga ko ikigo cyarokokeyemo niba ari wowe wari uhari niba ari wowe yigiye uyu mugabo yambitswe imidari itandukanye harimo uwo kugira uruhare mu kurwanya jenoside yakorewe abatutsi muri cyenda na kane ndetse akaba yarigeze kuba mu barinzi b'igihango cumi na barindwi bambitswe imidari bahabwa na na seritifika y'icyubahiro mu ijoro ry'ubusabane ryo kuwa wa gatandatu gushyinguwe harimo ak'ibihumbi bibiri na cumi na gatandatu ryari ryitabiriwe na perezida kagame hano rero urumva ko gisimba ibyo ari byose ikigo cye cyarokokiye mo abantu benshi abantu magana atandatu ni benshi ni benshi cyane nako abantu magana baravuga ko ari magana atandatu vuga ko santire muri yariya yawe cyarakukiyemo abantu basanga magana ane hano wenda hari abafite detaye z'ukuntu abantu barakukiye muri icyo gihe mu bihe byari bikomeye cyane mu bihe byari bikaze byari bikaze apfuye atari asazi ya myaka ni mikeya ariko rwose yarakuzekuru kure abantu bangana kuriya mu bihe bimeze kuriya biba ari ibintu bitoroshye cyane ku isi nibyo navuze buri muntu aba afite biba ari ibintu bitoroshye na gahoro gutya aba afite ikintu cyamuzanye ku isi muri rusange ibyo byose niba yarambitswe umudari w'igihango w'abarinzi b'igihango nubwo tu hano baterekana ko baba barokweye kiye barokokiye muri icyo kigo niba ari icy'ubwo ngubwo ndatekereza ko ari we wabora barokokwe ariko ubwo ngubwo niba yarambitswe umudari w'ubwo ngubwo birashoboka nubwo mwinkuba batavuze bati ni igisimba nyirizina waba warokoye hano rero gisimba akaba yitabye imana rwose muri iki gihe cye ubona myaka mirongo itandatu yari ikiri mike cyane imana riri muhiruhuko ridashira kandi murinde bya bindi navuze ni ku isi abantu bagira ikintu cyabazanye hari abazanwa no kugira nabi hari abazanwa no kugira neza hari abazanwa no kugira ngo agire uwarokora mubarukocyeyi we muri icyo gihe ibyo ari byo byose hari ubwiza icyo amaze ari gukorera imana muri iki gihe kugira ngo akomeze ayiheshe icyubahiro wenda ariko imana yateganyije iti bizagenda bityo nk'uko mu isi kiriya gihe kugira ngo Yesu aze imana yateganye yeza yihindura umuntu imana yigize umuntu yateganyije iti yezu azaza kugira ngo abane n'abari mu isi yose yanze buriya abantu batemera ntibayemera kugira ngo abane n'abari mu isi vomeye ko ugomba kuba nka birakira n'icyigisho gikomeye cyane noneho yiteganyiriza ko yezu agomba imana igomba kuvukira muri mariya yezu agomba kuvukira muri mariya mu muntu kugira ngo abantu bagire gute kugira ngo abantu bamwe abashe kwegera abantu kubera ikindi i bukani muri biriya bavuga bati ninde washatse kugira ngo abwire imana niba ari musa abanyayisilari bati tukwereka iyo mwana ikubwira twebwe itatubwira'' ati muzaza nzabajyane'' bajya kumva ngo bakumva imana igiye kuza ikaza inkuba zikabanza zigakubita umuyaga ukaza n'ibiki'' bati iyo mana yawe iyijyane iyijyane itatwica ntabwo tuyishaka'' nuko rero bikarangira imana isubiyeyo ikigendera urumva ko itabigeretse komutera urumva rero ko ari ikintu ariko imana ikora burya imana igira imikorere ikomeye cyane ifite uko ikora n'ibyabwine nababwiye ngo hari umuntu ku isi we waza hari ikintu na mariya rero yabayeho ku isi hari icyo yaraje gukora hari icyo agomba kuzakora imana izamwigaragarizamo ibyo rero ntabwo wenda abantu babizi bateguse ku kiyezo yaje gutya ese imana yakwirindira umuntu neza ubundi imana yari kubigisha gutya yari kuza nk'imana ntabwo imana wayibona ku isi cyangwa ngo ikwiyereke nk'imana ngo wahita upfa bikarangira niko babivuga Nuko rero twari turi iyo nkuru tuje kwiyo nkuru ya gisimba n'inkuru ya sankara ugaragaye mu ruhame Nuko uko rero imana ikomeze ivanye n'abanyarwanda dukomeze duharanire dushake twese icyadufasha icyarengera abanyarwanda icyakomeza abanyarwanda icyagirira neza abanyarwanda ndetse n'icyabazi ubuzima abanyarwanda buzira umuze kandi mu buzima burambye kuri ubu n'ibihe bizaza mu bihe bizaza dukomere rero dukomere ikintu cya mbere tugombye guhurizaho kuvuga ngo abanyarwanda turahuza ngo dufite icyo duhuriraho ariko burya abantu bagakwiriye guhurira ku rukundo abantu nibo badafite urukundo abantu bakagombye guhurira ku kintu cya kintu kitari cyo kugira icyo kutishishanya icyizere burya icyizere ni kintu cya mbere kigomba burya ibyo twahuza byose tudafitanye icyizere ariko uzi kugira ngo ujye kwicara mu kabari niwe wicara mu kabari wowe uhaguruke ushobora no kuba wakwinyara cyangwa se icupa nturisigaho ngaho kuba urifashe kandi wariguze kubera kutizera muri kumwe icyizere rero gituruka ku rukundo nicyo cya mbere kizubaka iki gihugu cyacu kandi twese tukara tukaratuti abanyarwanda tukwiriye kureba uburyo tubana mu mahoro tugategurira ejo hazaza hano haravugwa ibintu byinshi cyane muri iki gihugu ariko tugenda tugarukaho ariko igikeneye njyanyonga kuvuga uko ibintu byademara bikagenda neza ahantu bakamerwa neza ni mwizeriwa siliva president pese mbera kuri mu rwanda bikomeje kuganira iki cyose kiganoa n'akagaru ka